Pierre adahari hari ndushobora gukina hagati Shasira adahari hari ndushobora kumusimbura Diara nibaza ko nicyo kwishimira ibisigaye no gukora cyane kuri imatch tujye guhura n'ikipe y'u Burundi ntabwo ari imatch zibazoroshye akenshi ndanabibaganiriza mabwira ko abakinnyi b'u Burundi n'abakinnyi bafite ubujanja mu kibuga kandi ubu ni imatch z'imibare no kuvuga ngo niba banza hano cyangwa tukajya kubishyura no kuvuga ngo amahirwe tubonye hano tugomba kuyakoresha nibaza yuko aba tujye gukora imyitozo iri kare nyuma y'iki gikombe cy'intwari kugira ngo tubashe kuba twakwikarifia n'ubundi ryo nashaka kubaza urabona imyiteguro iza imyiteguro plan washizeho ni iyihe igiye gutangira gute kwitegura ino kipe ya Lydia Ridic kugira ngo nyuma y'iki gikombe cy'intwari kwanza twakwiragaruka i Nyamirambo nari nasabye ubuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports ko baduhindura lokale noneho tukaza gukora mu gitondo na nimugoroba ariko ntago ari buri munsi turashaka kugira ngo twongere imyitozo kuko ngira ngo nkabashabarara yari amaze iminsi ari i Burundi ari muri vacances ndibaza yuko na uyu mugande nawe sinzi urwego yari ariho na Diara kandi yari amaze igihe na nawe kondisiyo fizike nayo arakina byagera kuri 56 tukabona ko arimo aragenda ananirwa ngira ngo ni ibyo byo kugira ngo twongere ingufu dukore mu gitondo na nimugoroba kuwa mbere dushobora gukora mu gitondo na nimugoroba kuwa kabiri bisobanura na nimugoroba kuwa gatatu tugakora rimwe ariko turagira ngo turebe uburyo tubongerera ingufu ari formation ufite kuri Lydia Ridic Lydia Ridic na dufite CD ebyiri za match zabo ekipe bahuye n'ikipe zikomeye ngira ngo turashaka kugira ngo duhindure lokale kuko ngira ngo nyuma y'igikombe cy'intwari ndashaka kugira ngo dusabe lokale noneho tubashe kuzikurikirana twicaye n'abakinnyi tureba umukinnyi ku wundi.